Nenzi ko bivugwa n'abakobwa badafite ikofi batari bagereye. Ureba ku ikofi na n'ikintu. Ibindi byose nta. Na warungu rutose ko kunyine na. Nta mpamvu yo kudemara ubundi na. Ntabwo washyukwa. Uzi ko ufite igiceri cye. Uzi ko ufite igiceri cye ijana. Nizo kondomu ntabwo washyuguramo. Twongeye kubasuza kuri iyi saha abakurikiye Home Empire. Aka ni ka kanya keza muhora mudusaba muri benshi. Imbere ya kamera zacu muri kubona abakobwa beza koko. Bavuye Dubai. Reka batangire batwibwira. Okay, amazina yanjye nitwa Diane. Ako nyine ngo bamwadutumbe mukono pe. Ya nitwa Diane. Nese ni ngombwa kuvuga iri kuri iki? Bivuge. Bwire nyine abanyarwanda pe. Okay, amazina yanjye nitwa Uwase Diana Alison. Ubwo nyine nanjye nkaba nisanze hano pe. Sinumva siko nahageze. Ubwo nyine ibikurikiye impamvu Diana byo biramenyekana nyine. Reka tube twanze, reka twere kubyinjiramo cyane. Tube tubiretse. Namwe rega ni uko ku maso menshi cyane. Egwe. Okay, nanjye nitwa Kana Kajizera. Ni mwebwe rero bajyaga bavuga. Nitwe. Umeze mutuze. Ako ubundi waba abantu bakurikiye cyane bababonye cyane. Mbere wahagurutse ho gato nimwe. Namboneye. Wahagurutse koko. Ukanya ndahaguruka. Oye ubikore. Wahagurutse koko. Oya bera mwamubonye. Umuntu ugurira Dubai gusa. Oya bakurebe byanyabyo kweli. Bambonye. Niko. Akintu yambaye kitari mu madorari hejuru cyane. Ese ni amadorari wasanga ahagaze nk'amadorari. Ese Diana yo mwamubonye? Njye bambonye kare. Kuri pasura. Aya, bakubonye kuri stile yawe. Reka mpaguruke bandebe neza. Urabona yuko ntacyo gatwa. Ariko iyo uhagurutse ndabona kamanuka nakukubona. Si byo sawa se. Kari kuzamuka. Neza. Aba bantu ntabwo bikoraho mw'abantu barakaza. Ukuntu umusa ko mbona bishobora kuba biri kugusha abantu. Kuko hari n'abantu bagiye batubwira ngo tuzashake abantu bazobereye ibintu. Batubwire impamvu ingo z'ino minsi zitarimo kuramba. Kuko hari abantu benshi bavuga ko impamvu zitaramba namwe murimo. Abatubeshyeye cyane. Abasirimu nkamwe ngo namwe murimo nyamara. Bera. Ntabwo turimo. Wabivugaho iki se kuri ibyo kintu? Umuntu niwe ugomba gukomeza urugo rwe kugira ngo rudasenyuke. Nimba uri umugabo utazi gufata umugabo neza, nimba icyo ashaka azajya kugishaka ahandi. Mwiteho, mufate neza. We kuvuga ngo umugabo ngo haje ngo hajya ngo ni umugabo ni umutware. Nta mpamvu yo kumufata ngo umukoreshe nk'ukoresha umwana wawe ujyana ushaka cyangwa ukoresha imbunda ushyiramo umusasu uri kure. Mufate neza, umuhe icyo ashaka, umwubahe, na we azakubaha. Rero ngaho nutandukira nk'aho abana baryoshye cyane. Ariko mwe ntabwo murimo ko umuntu ngo iyo aryoshye aba abizi. Dusangiza rero. Ntabwo ndumva bibasangiza bizobereyemo neza. Ni nk'uko nta iyo uri mubi nyine umenya ko uri mubi. Iyo ufite ubwenge umenya ko ubufite. Buriya hari umuntu ujya utambuka akavuga ati ahantu uciye nta muntu mbonye. Ati ndi mubi kabisa. Buriya reka nkubwire. Cyane ku bakobwa. Umukobwa aba yumva ibintu byose pe abyujuje niyo waba uri mubi. Niyo waba ugenda ku ntota. Ako kantu ntabwo ukemeranyaho na Bera mbese. Sinzi nyine we afite uko ndabyemera. Aho nk'urugero ngenema ko abakobwa tubonetse kimwe. Koko se. Nimba uri guca mu mujyi. Uri umukobwa. Wiyambariye sitire yawe. Nk'iyo. Ubwo wenda nawe ufite imodoka uragenda n'amaguru.
bomba maso yose ari kuri wowe niko bumeze tu urumva wowe niko wiyumva niko ba wiyumva kandi nyamara wenda sinari babimeza ko niko ba wiyumva ese tugaruka kuri icyo kintu hari umukobwa mu bubaho se oya na umukobwa mu bubaho yego bera ukwigirira icyizere eh ari gara urugurango ni icyizere uko utigirira icyizere byo No kuguma ngo ibyiza biri imbere cyane ariko ubwo nyine ni kizere naho ubundi bubize ubize ku mugabo se abagabo se bahari benshi ngiye kuri gihe hari abagabo babi udafite ikofisi ubwo reka se naye nzi ko bivugwa n'abakobwa badafite ikofi batari bagerayo ku mugabo ureba ku ikofi nta n'ikintu ibindi byose nta Setu kugenga bera reba iki cyangwa nawe bite n'amafaranga mufite. Yango nibuza mwe ibintu by'ikofi nago mwabireba. Nanzika abantu babivuga ari babakobwa n'ubundi baba barakubiswe nta kintu bibereyeho bakareba ikofi. Nuko bera bivuze umuhaje jenda para. Umugabo mwiza wowe kuri wowe ubwo numeze ute? Umugabo na amafaranga afite. Wenda je sanga nje nyafite. Biragoye kugira ngo tuzubake. Ubwo byumvikana ko uzahora umusuzugura kuko hari akantu gushaka. Oh, sinamusuzugura. Ako hari ahantu na none tutagerana. Ndavuga nk'iterambere. Bahungu mudafite ikofi muramwumva. Niko bimeze. Kimwe nuko muri iki gihe nta musore ugishaka umukobwa udafite amafaranga. Ntibibaho. Ubwo batayafite baciye intege. Njye mfite nk'abantu batanu bamaze kubimbwira. Njyewe umukobwa udafite amafaranga nta n'ikintu twavuga. Ubwo we mbese kandi ubwo uba warenze ubwo numva kugeza mu rugo nyine akajya gukonsoma kandi abizi ko abakobwa dukenera ibintu byinshi mbera wowe bite nta mugabo mwiza ubaho cyangwa nawe ni ikofi wa mugabo aya bagabo beza barahari bimfura cyane ariko si nandukanye ku byo avuga nta kofi nta kurongora ubundi kiri kubaho nyine n'umwiteyo Okay. Ubu baravuga ngo nta kofi nta mugabo ariko ya. Tubane muri iyo mvugo nta kofi nta kurongo. Na warongo rutose ko kumenya nta. Nta mpamvu yo kudemara ubundi na. Ntabwo washyukwa. Uzi ko ufite igiceri cye. Uzi ko ufite igiceri cye ijana. Nizo kondomu ntabwo wasiguramo. Kondomu zarazamutse. Ubu se byakunda wapi. Bisaba ikofi kugira ngo nibuze udemare. Abatipe bari hanze ahangaha birwa bakaraga barabibumva ariko umuntu afite ikofi ibyo byose arabyemewe ya biterwa n'uwo nyine nawe mugiye guhuza ubwo nyine nawe yakurenzeho wagusaba amafaranga arenze kuyo ufite yaba undi ntabwo urahura ni boga utitaye ku bindi bintu uvuga ati kabisa ino boga ari ni fresh ya urayireba ukuntu ko ari boga ari ariko nabwo ukavuga ati uyu nguyu nakwemera nka nagara mato ariko aho ngaho nagarama nanjye naba murusha amafaranga ni abanyafite nanjye ndusha amafaranga mbona ari iboga ari mwiza nari kuko nta kuntu nzabona iboga ritagira amafaranga nawe nanjye nawe mfite mvuge ngo ngiyeho ngo ndahindashyira oya wowe urabizi urayafite si byo ni urugero ndi gutanga nyine noneho tubigiyeho bya nyabyo mu buzima bwawe ufite amafaranga iboga ridafite amafaranga nta kintu wayimarira kuko ndakeka mu buzima nta kintu ubu ngubu ubu se hari ikintu ntabwo waba iboga ari n'ubundi n'amafaranga umuntu ufite urabibaho ko ushobora kuba ufite aya jimu gusa ya byaterwa n'iyo boga ari ukomeye ari se cyangwa uburyo yanshimishije wowe ushaka bafashe cyangwa ya yanshimisha mu buryo butandukanye ariko ibyishimo byatuma nkundiye boga birarenze muri ino minsi uze ko hariho ibintu bigezweho cyane cyane ku bakobwa bamwe na bamwe bo kwikundira ibisaza niyo mpamvu iri kubitera niyo mpamvu ko hari abasaza bayakoreye bayafite ku buryo abasaza bakoreye amafaranga mbere kandi ikindi abasaza bazi make buriya se abasaza barusha kera batite mbese nkongera nimba mbanye nawe nimba ndusha nk'imyaka ibiri wenda cyangwa itatu se niho hahandi tuzaserera ugasanga turarwanye cyangwa se
navugata kuko kanigire nahandi aho byo musaza mwagiranye kuno nk'akabazo kuko we n'umuntu mukuranye mu macu abaza ibintu byose azuka kugarura iya sika kugarura mukongera mukiyunga kandi buriya we ntiyanagukubita Uzi kurakora ibifuti byose. Niba ukubita ahita agenda. None yakwaza ko igihe hazamo ikibazo cyo mu buriri. Oya. Bikazashiduka wadukiriye nkazamuka zazo. Icyo gihe aho ngaho ho. Nibyo bya bindi nyine by'amafaranga. Nimba afite amafaranga ikibazo cyo mu buriri ntabwo ubukireba. Uba wirebera amafaranga gusa. Ariko ubundi nimba umukunda. Umukundira kubera yuko wenda kubaha. Cyangwa aguha sinzi uko nabyita ako atari amafaranga abahungu badafite amafaranga nyamara barumva ibyo bintu se ko biba mubyumva gute kuba noneho umudamu ukuze yashakana n'umusore muto ko iyo bibaye batera umudamu amabuye ati wakoze amabara wakoze amahano nyamara ku basaza akaba nta muntu uhitindaho urabizi niyo urabona nk'umusazi yabanye n'umwana ukiri muto byanze bikunze nabasubiza jene mama we ntago wamusubiza bukumira igira muri za sauna yisiga amavuta ahenze ntibibona iyo minganya ari se yayikure ese bera murateganya igiko cyangwa namwe nta by'igiko vuba ntabwo ari vuba ariko nabishyira kera ariko ntabwo bagomba nagiko ibintu byavanse se bivuga icyo ku giko avanse bikenewe kuba mbere yo gukorana n'ubukwe n'umuhungu mwabikwiye kubanza mugakora sex akabanza kumva uwo uri we terwa n'uburyo wabyumvikanye n'umusore ari avanse kuko igihe muri iyo vanse ugahita ugendanira kuko ahita asoma muri mu rukundo se avanse nta kibazo mwabyemeranyijwe nari ku musore ubyibushya n'unanutse ubitekereza icyo ubyibushye afite ibyo akora bitandukanye n'unanutse ako kantu niyo tubwira kuko hari abantu benshi bajya bavuga ati ibigabo bibyibushye buriya hari ahantu bigera bikanga ariko kutugabo nanone tunanutse hari ahantu ugera ukavuga ati ukuntu mba ubyibushye bimeze bite kuvuga ngo yashaka kumenyaho nawe byapfira ngiye ndi kubaza muri rusange badukurikiraho mu impaya mwe mubivugaho iki abasore bananutse ariko ntabwo ari bose biterwa n'imbaraga z'umuntu cyangwa n'ukuntu abayo ushobora kuba unanutse bya bindi avuga ngo umuntu unanutse ngo abazi kubikora cyane arakubyohereza ubyibushye ngo watume nta mbaraga bafite biterwa n'urukundo urimo rw'uyu ushobora kuba uri mu rukundo rw'uwo muti kunanutse ari we ubigukorera neza ubyibushye nawe waba ari rwo urimo ukabigukorera neza biterwa n'urukundo ako kanya urimo nawe niko ubyumva se da ibyo bintu nta egisperiyanse ibyo mbifiteho nta egisperiyanse mbifiteho udusayizi wowe ntitumwe ntabwo urahura n'ibitandukanye iyo sayizi ihora rimwe iyo ngiyo noneho imwe se ufite ngiye kuri njye mba numva nta kibazo irimo byombi se cyangwa ni yandi ntoya cyangwa nini atabyumva akazanyica nyamara muri komenti wabona yanditse wabona noneho hananditse ababyibushye n'abananutse atazanyumva akanyica gusa nyine na egisperiyanse ihagije njye mbifiteho inama rero ndashaka ko mugira abantu inama bashaka ko mugira abantu inama ku bijyanye no kurushinga cyane cyane abakobwa bari mu kigero cyanyu bavuga ko ntangiko iriya mvugo mwe murayishyigikiye yego nanone
ntago bamuvuga babikomeje. Subizi se ko hari imvugo ziza kugendera mu kigare ukunda kuzivuga ariko atari uko bikomeje. Nihereho nanjye n'imbeziyatuma mbivuga ariko siko biba bimeze. Gusa nanone inama twagira urubyiruko ruri mu kigero cyacu cyangwa hari abitegura kurushinga cyangwa no kwitwararika nk'urubyiruko n'urukundo buriya biragoye. Ubu ngubu urukundo ntabwo rukiboneka, urukundo rukibaho gusa byibuze ufite tugerageze wumve ko umukunzi naho nujya kujarajara kuno uzatanyukamo. Kubera wowe biti nawe nturabi nta rukundo se cya Dubai ho urukundo ruba ruri yo Dubai urukundo rurahaba iyo ngofero ariko nayo ni Dubai. Gusa nyine urukundo nanjye icyo nashishikariza n'urubyiruko tureke gushyira iterambere rihabanye n'uko imico yacu imeze. Kurikiza inama ababyeyi batubwira, nimba ari umusheri ufite umwe mwubahe, mugirane inama, nimba ari n'ubwo buto mubupange, ariko nabyo kuza kubwira ngo mavanse avanse ni ya imuhe ubizi neza yuko tuzahita kwanga nako n'uyu mwaka kwanga nawe uzaba nyine wijyanye ntiwabigizemo uzakubeho. Kuko n'umuziki bivuze mpereye kuri iyo tatu ufite ya nkunda umuziki cyane n'utatu nayishyizeho kubera umuziki. Iyo tatu imarangiye kingana iki? Imyaka irindwi. Yose ukunda umuziki? Ubwo nzarinda pfa. Ni ibintu mbese wavukiyemo muri ino minsi? Ni akahe karirimbo kari kugufasha mu Rwanda? Kanjye cyangwa ufite nta ndirimbo? Ntazi uzi se ahubwo twe twanze kubyinjiramo cyane kuko twakubajije ibintu abantu bakuzeho cyane usa nk'ubiciye ku ruhande. Kumbi tubwire indirimbo yawe noneho ukunda cyane. Uvuga ati hano narakoze naraye amajoro pe. Ni niyo ya mbere uzabusohoye? Ni producer nduri kuyikora. Okay, tuyitegereze igihe kingana iki? Ni vuba cyane, icyumweru kimwe biri hanze. Icyumweru kimwe harashya. Tujye mu buzima rero bw'abantu bakina filime. Hari abantu benshi batari bumva ko abantu bakina filime ari umwuga wamutunga akabaho pe. Mwe muri mu bivugaho iki? Abantu biyumvisha ko ari umwuga w'imburamukoro w'abantu badafite imyitwarire myiza w'ibirara. Mwe mu bivugaho iki nk'abantu babirimo kandi bamenyere? Aho bona mutumvikana ikintu twangiye nabasha kubivugaho ntabwo filime nyarwanda byo kuyikina cyangwa filime iyo ariyo yose mvuge ngo wenda ngo uwo gufite ukora filime z'ibirara oya. Filime nyarwanda harimo inyigisho nziza. Filime nyarwanda wayikora ugahembwa akagutunga ukishyurira abana ishuri. Mbese filime nyarwanda rero kuyifata ngo bayice amazi bayishyire mu rundi rwego rudahari, filime nyarwanda cyangwa filime iyo ariyo yose cyangwa filime wakora ukundi cyakugeza ku ntego ushaka kugeraho. Rero ibyo bavuga ngo ngo ni ahantu yakugeza baba babeshya ntabwo baba babyitayeho. Tugaruke kuri Diane. Hari ababyeyi noneho nabo batabyumva ku buryo umubyeyi umubwira ngo ngiye muri shooting ya filime agahita aguha imirimo kabisa kugira ngo utava mu rugo. Bitewe n'uko urabona muri iki gihe urubyiruko bararatse abenshi, niyo kubwira umubyeyi ngo ugiye muri shoot aba yumva ari ibintu bitumvikana nyine nk'uburara niko we abifata. Kuko urabona bino iyi generasiyo nyine ntabwo ariyo yabo ya kera ntabwo we yabyumva aba yumva nyine ari umwuga utagakwiye gukorwa umwana we ompete aba yumva mbega ari nk'ikintu cyasebya nka famiye. Gusa njye siko nabisobanura kuko buriya akenshi ibintu tuba dukina mu mafilimi biba bigaragaza ubuzima bwacu bwo hanze kuko munsi ku munsi, ariko ntabwo bivuze yuko mu buzima bwacu bwite wenda ariko duteye nubwo wenda for example naza nkakina hano ndi n'indaya ntabwo
byanze bikunze nago ya Lorenza naba nakinyinye hano yahita inyafekta wenda bigatuma y'ubuzima bwanjye bwose nabaho kwakunze icyo nshatse kuvuga nshatse kuvuga yuko wenda tubikina kugira ngo twereke bamwe mu rubyiruko ubuzima tubayemo hano hanze inshuti zacu cyangwa se amafamili yacu bagiye babayeho ariko siko tumeze mu buzima busanzwe abantu barimo barabyumva se kuko mbere hari ukuntu umuntu yakinaga ari nk'indaya wava n'inyuma ya kamera abantu bakubona hanze bakakomeza gukwita indaya cyangwa se waba uri umugome ubu bantu bamaze kubyumva kuko biriya tubikina nyine kugira ngo tubagaragarize hano ukuntu isi hano hanze nyine imaze kwangirika ariko behind that ntabwo ari uko bimeze ari ugukora umuziki mwiza udacuruza no gukora igishego gicuruza wakora iye wakora iye muziki hagati y'ibi ya umuziki niwe mwiza kubera ko ntabwo bagufata mu bundi buryo buzi ariko ibishego kora nyine ibintu bitari bishesha ariko iyo wowe mu mutima wawe uri kuvuga ngo ugiye gukora igishego icyo uzaba gufata ngo akore ikintu Kamu ini nama insan yang jadi guru kura kazi. Guru kura kazi cian itu, cian itu guru seni di sini yang berada. Kurit sebalu baga, pasti baru kurgu yang berdua ini guru. Nindu di kurgu terinspirasi oleh kurgu yang gombang berkonawi, di gombang kuzaca. Bukan apa, nubu fitte. Dah. Aku yang aku sih aja mungkin kubjina lah. Ah, kasih wah, mesu cipta sih yang lebih. Jangan mungkin kubjina. Kau tu dance tu siapa siapa? Dia muda noza kizomba sama serisa. Aku nak mesu kubjina. Kau tu nombes tu ayat kubjina ni banyak kami. Kau tu nombes ni besar mungkin kubjina ni siapa? Dia mungkin kubjina. Hmm, berani kau yang aku biarkan. Muhanza orang muhanza no sih aku nak kagakorakan. Ariko reka tubanze tukugaruke. Kubijyanye na muzika se. Kubijyanye no guteka batubwiye. Eh, guteka. Guteka ibintu byose uzi guteka uzi kubiteka. Ariko izo nzi cyane nizabahinde n'abanyarwanda. Inyaburayi zo ni izizwi hose ubwo rero ni ukuvuga ngo ubu ngubu nyine Imana yaragakemuye tunsigaye mfite kampani yanjye urumva nubwo nagiye nca muri urwo rugendo rusa nk'aho rugiye rugoye gusa ubu nyine insinzi nayigezeho tu nayigezeho ubu nanjye mfite kampani mfite abakozi meza ubu nawe abantu bagushaka ntibahamagara mabusha ufite abakozi baba bagomba kurya bavuye iwawe niko bimeze ni byiza cyane pe tugana rero ku musozo beragira rero tukire ku mushinga wawe n'abakurikiye mu hip hop babwire ko ugiye kwinjira mu muziki nababwira icyo wifuzaho tunasoza muri rusange ya umushinga wanjye nanjye ndi umudizayina nandika abahanzi n'ubushake bose ndanandika nkaba nkorera mu mujyi hano hafi narabegereye kugira ngo bitazajya bibagora icyo nakifuriza cyangwa nashishikariza abari kubukurikirana kuri Moho mu Empire tube hafi mukurikirane ibihangano byacu ngo ejo bugiye gusohora indirimbo vubaho bw'icyumweru kimwe biba biri hanze baduhe share subscribe na comment biba bikenewe kuri Moho mu Empire n'ibiganiro byacu bizajya bica kaviza buri munsi uko babishatse bazajya badukoresha turabakunda cyane murakoze cyane gira nawe ubutumwa ugenera abari kugukurikira njyewe icyo nagenera abafana bacu cyane cyane urubyiruko nabashishikariza muri bo kwishakamo ikintu cyo gukora kuko twese akenshi ubusanga dufite imishinga myinshi aho kugira ngo tuyizamure ugasanga biragoye cyangwa se bitewe n'ubumenyi cyangwa n'ikigare tugendamo
gusa na none nabasaba kwegera abantu bakuze mu mafamiye ababyeyi se cyangwa abandi bantu kugira ngo babakureho inama natwe badukeneye batubona batubona ntabwo ari ibintu bigoye basiga comment kuri Home Empire ubundi turahari rwose natwe twabasubiza kuri ngombwa kuko tubona location yabo badusanga batubona nta kibazo ubwo rero turabasaba ngo mushyireho subscribe na share kugira ngo akantu kose tugerageje gusohora gahite kabageraho barakoze barakoze cyane mwakoze rero twari turi kumwe n'abakobwa beza mwasobanukiwe turabona muri comment ibyo mwabatekerezagaho niba mwashubijwe murakoze cyane rero abakurikiraho mu impaye ibiganiro nakagaruka cyao cyao.